Ayayayayaya, umva noneho njye aho bigeze ndakurambiwe pe. Waranzonze, uranzutaguza, uranzunguza, uranzengereza, uranzambya, ariko noneho aho bigeze ndakurambiwe pe. Ariko ubundi reka nkubaze, ubundi ubwo ukunda iki? Nkunda amahoro da. Umva mbese, wowe ukunda amahoro? Ukunda amahoro ute se wiri guhohotera abantu, ukabahombya ngo baguhonge, ukabahinduka bahahantu, ukabahemukira ndetse ukanabahutaza ngo amaherezo bajye guhoza? Nyamara urambeshyeye. Oya, sinkubeshyera. Uri igicuri, umugome, uri umuhemu, uri ingeruzi, uri umujura, uri icyoho, uri ikiburaburyo, uri ikiburabwenge. Mbese sinzi icyo nakwita, ariko icyo nzi cyo ni uko nkurambiwe pe. Umva, ubugome bwawe ntibugira igaruriro, imigambi yawe igomba ingamba zigamburuza abagome. Umutima wawe wuzuye ubugome, amacakubiri n'urugomo, wuzuye ubutindi, wuzuye uburiganya n'ubucakura, wuzuye kubeshya, wuzuye ibinyoma. Sinkibasha kwihanganira umutima wawe umeze utyo. Nyamara ndarengana. Ese ubundi ubwo urivugishwa utera ngo bagire ngo uri umujenero kandi uri umusaza rukukuri? Ariko ubundi ubwo nta gihe utaziyoberanya, buri gihe wigira umunyakuri kandi uri umunyabinyoma, ukigira intama kandi uri bihehe. Ese ubundi ubwo uriyoberanya uhungikira, ufite ubwoba bw'iki? Wakwigaragaje ukuri ko nta muntu utakuzi? Hari umunsi n'umugenzi, twese ntitukuzi. Urahunga iki? Rahira ko utagiye kugaragara to kujya ukomeza kwiyoberanya. Njyewe? Umva mbese, hari undi mbwira se wundi utari wowe? Ibibazo byose nkubajije ubu wabasha kubisubiza? Ariko ubundi umutima nk'uwo ubugome wawukuye he? Warawuvukanye? Ni umurage wahawe? Ni ibyo wize koko? Ubikura he? Nyamara njye ndi umuntu mwiza da. Hato keretse aho babuze umuntu mwiza nkawe se, n'urugomo ugira, ubujura ugira, dore wabaye igisahiranda, nta muntu n'umwe ujya gucira akari urutega, rubanda warabajogoroje, tuzakugire dute? Ariko nanjye aho bigeze nakurambiwe, nakurambiwe, ubyumve. None se ubu koko kuri kuva ngo urandambiwe, uragira ngo ngeye? Iyo ujya simpazi, uwo mungano ugende nako wangare. Nawe abo wangaje si bake, abo wahemukiye ukabacuza utwabo, ukabahemukira, ukabatera intimba ku mutima, n'abiyahuye ntibagira ingano. Wa kigabo we, uri umugome. Ariko ni ukuri rwose, ca inkoni zamba. Njyewe rwose ndashaka kwisubiraho, nyamara kandi rwose baranambeshyera. Ceceka se nyine. Barakubeshyera se? Ibyawe ntibyabaye ikimomo? Hari utabizi? Yewe n'abikuzemo barabizi. Mu ijoro sinakwirirwa ndushya mvuga, agahinda karabishe. Ariko uri ikigome, sinzi ubugome ugira aho wabukuye. Ariko ubundi ubwo uri umuntu, uri igisimba, uri igiki? Nyamara ndi umuntu da. Have se nyine, wowe uzi umuntu icyo ari cyo? Umuntu kumva ngo ni umuntu uhagaze, umuntu yakubonaho akunyuzeho akagira ngo uri umuntu, ariko uri igisimba muntu. Ndavuga umuntu nyamuntu. Nyamara ndi umuntu. Umuntu nyamuntu se uzi uwo ari we? Uzi uko ameze umuntu nyamuntu? Umuntu nyamuntu uzi uwo ari we? Nyamara ndamuzi da, kandi nanjye ndi umuntu. Ntabyo uzi. Iyo uza kuba umuntu wakabaye ubabazwa n'abakene, wakabaye ubabazwa n'imfubyi n'abapfakazi, ukababazwa n'abari hano hanze bafite intimba ku mutima, ukababazwa n'abirirwa bazerera bangara bajye, ukababazwa n'abarwayi, ukababazwa n'uko hari uburayi wowe ufite icyo kurya, ukababazwa n'uko hari abambaye ubusa hano hanze kandi ntacyo batakoze, ukababazwa n'abashonje kandi barahinze, ukababazwa, ukababazwa, ukababazwa. Ariko wowe unezezwa n'abababaye, abirirwa bapfa ntacyo bikubwiye, abiyahura rwose hari wagira ngo nicyo kikunezeza. Ubwo se wambwira ngo uri umuntu nyamuntu ushingiye ku ki koko? Iyo uba umuntu nyamuntu ntihakabaye hari wabikoreye amaboko kubera wowe wakigomewe. Iyo uba umuntu nyamuntu ntihakabaye hari abirirwa bicira isazi mu jisho, nyamara barakoze bagakomera bagakomeza n'abandi, nyamara ubu bakaba bakomanga imiryango igana urupfu. Uranyumva neza? None si ibyo nabyo ni njye? Ni we nyine wakigomewe, ni we nyirabayazana wabyo. Abahemukiye ni benshi. Ariko ubundi umutima wawe ntunyurwa n'amafuti yawe? Ariko uzi ko n'amafuti yawe aruta n'ay'ingurube. Nyamara nawe aho ngaho urankabirije da. Ukukabiriza nk'ukabiriza iki? Ahubwo ko ntabona icyo nkwita kigukwiriye. Ariko koko ko ari ukuri ikiburaburyo, ubwo ko ni nubwo uri gusaza ntunagirira impuhwe abo wabyaye, ngo unatekereze ko amafuti yawe yose n'ubugome bwawe byose bizabagiraho ingaruka, nibura ngo unabatekerezeho, ubababarire, ubagirire imbabazi koko. Abana banjye se? Abana bawe nyine. Hari abandi mvuga se? Iyo uza kugira ubwenge buzima, wari kwigira ikigoryi kuri urwo rwego, ku buryo ukora ibibi byose ntunatekereze yuko niba bitakugira ingaruka wowe ubwawe, ariko byagira ingaruka ku bana ubyaye? Ese ubundi ubwo ujya utekereza ko akebo kajya iwamugarura? Ubwo bwenge urabugira? Ngo akebo ngo kwa Mugarura se ngo? Akebo kajya iwamugarura wa kintu we. Waza ushatse kumbwira ko uwo mugani ntawuzi? Yego ndawuzi, ariko se nyine ubwo urashaka kuncira uwo mugani? None se hari icyo mvuze kitari cyo? Ubona ibyo wirirwa gukora, hari umuntu n'umwe ujya kuvuga neza? Reba barumuna bawe, bashiki bawe bose, nakubwira kwa so wanyu no kwa nyokorome no kwa nyoko wanyu, hari n'umwe ukigucira akari urutega, uretse njye wakomeje kukwizirikaho wakigomewe. Ariko nyine bariya bo impamvu ni uko baranambeshyera. Cacaka! Bakubeshyera iki? Nakubwiye ngo ibyawe n'ikuzimu barabizi, mu ijuru ho barashavuye, agahinda karabishe. Hano hanyuze ukavuga ubusa, uvuga ngo ariko iki? Ubwo si ukuvuga ngo nubwo se nutangira no kubona ingaruka z'ibyo wakoze, uzatangira kuvuga ngo nari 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 nari. Ariko nyine ibizaba nyine, nyamara nzaba nanarengana da. Oya, ntuzaba urengana, kuko ubugome bwawe burakabije, ni bwinshi. Ariko ubundi reka nkubaze, upfa iki n'abishimye? Ibyawe ni ukubona abababaye gusa, bishwe n'intimba n'agahinda, ukabona umujene yabaye umusaza, ukabona inkumi yari nziza y'ikizungerezi yarakobanye, ukajya ngo ni umukecuru. Ubikundira iki? Niko wakigomewe, imfubyi n'abapfakazi, imbabare n'abakene baje bakugana, ntiwirirwa ubahinduka bahindagana kandi baje bagusanga. Hari imfubyi wari wafasha? Imfubyi, ariko imfubyi se? Hari umupfakazi wari watabara? Nsubiza. Hari umukene se wari wamenyera ifunguro nibura ry'icyumweru kimwe? Ibyo se mama wabikozwa n'ugize utwo akora ngo agere intambwe yatera, kumucungacunga n'utwo agezeho ukatunyona, ukamucuza, ukamusiga iheruheru? Ariko ni ukuri rwose, nakwinginze nguce inkoni zamba, kuko rwose nanjye ntabwo nabona iyo nerekeza. Iyo wakwerekera simpazi, ibyo birakureba. Iyo uza kuzirikana yuko bucya bucyana ayandi, wakabaye waragize neza. Nyamara nanjye hari abo nagiriye neza da. Mva mbese, ngo kiramwaragurika. Abo wagiriye neza bo ntibyari ukugira ngo bakore bagwize, nibamara kugira icyo bageraho uhindukire uce ruhinga nyuma, ibyabo byose ubisahure ubijyane. Ubu se ko wabahemukiye, wungutse iki? Umva rero nkubwire ngo inkuruzi y'igikoba yirahuriyeho amakara. Nawe rero witege ibizakurikira kubw'amafuti yawe n'ubugome bwawe. Iminsi izakugiraho ifundigira ibivuzo. Nakugira inama ntiwumva, ndakugoragoza urangurananira, none aho bigeze, sohoka unamvire mu nzu tu, toka, genda hanze. Ariko nyamara Oh, mbere kubagabana. Icyo mpongano kigenda. Nkabanza nkakubwira ibyanjye kugira ngo nanjye ubanze kunyumva, ariko ni ukuri reka.